ndabasuje cyane nkomeza kwifuriza kugira ibihe byiza. Murakaza neza kuri channel yacu, kuri channel ibigezweho updates. Murakaza neza mu kiganiro muraka kanya. Abantu benshi bashobora kuba bakwibaza bati ese umugore wa The Ben Uwicyeza Pamela yaba afite abavandimwe? Iki ni kibazo umuntu wari wese yakwibaza ku muntu utazi umuryango Uwicyeza Pamela akomokamo, cyangwa se umuntu utazi ababyeyi be, atazi abavandimwe be. Igisubizo rero kuri iki kibazo ni uko ari yego koko, nibyo Uwicyeza Pamela afite abavandimwe. Kuri ubu ngubu rero uwo muri kureba kuri iyi video ni umwe muri bo, akaba ari mukuru we. Ngira ngo abantu bagiye babona ubukwe cyangwa se amafoto y'ubukwe bwa Uwicyeza Pamela hamwe na The Ben, mwagiye mureba, mwagiye mubona umuntu wari uri iruhande rwa Uwicyeza Pamela cyangwa se uwo twakwita nka Marene. Umuntu rero wari wamubereye Marene mu bukwe bwe, uwo nguwo ni mukuru we. Kuriya mumubona uriya ni mukuru wa Uwicyeza Pamela, ni umuvandimwe we rero. Uyu muvandimwe rero wa Uwicyeza Pamela ntago abantu benshi bari bamuzi, keretse wenda abazi umuryango wabo cyangwa se abantu bamukurikira ku mbuga nkoranyambaga, kuko rimwe na rimwe hari igihe ajya acishamo akaba yapostinga nka video ari kumwe na Uwicyeza Pamela, cyangwa se Uwicyeza Pamela nawe agapostinga video ari kumwe n'uyu mukobwa. Uyu mukobwa akaba umuvandimwe wa Uwicyeza Pamela, amazina ye akoresha ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane urubuga rwa Instagram, akoresha amazina ya Hilton Sonia. Akaba kuri urwo rubuga rwa Instagram akurikirwa n'abantu bagera mu 99,100, akaba akurikira abantu 818 bonyine gusa. Nkuko mubibona rero nawe ni umukobwa mwiza umeze neza cyane. Umuntu atatinya kuvuga ko uyu muryango uvamo abakobwa beza. Urebye Miss Pamela ukareba n'uyu nguyu, wabona ko rwose umuryango wabo ugira abakobwa beza cyane. Ni umukobwa rero ukunda gukora gym, bikaba binagaragarira uburyo ateye, kubera yuko biragaragara ko ni umukobwa mbese ufite imiterere myiza cyane, utabyibushye kandi nanone utananutse. Bigaragara ko rwose ari umukobwa witabira siporo, yitabira siporo cyane cyane gym. Ikindi kandi twavuga kuri uyu mukobwa ni uko uyu mukobwa yizihiza ubundi isabukuru ye tariki ya 17 z'ukwa 8 buri mwaka, gusa ntabwo tuzi umwaka yavukiyemo. Gusa icyo tuzi ni uko we na Uwicyeza Pamela, we ari mukuru kuri Uwicyeza Pamela, birumvikana ko ni mukuru wa Uwicyeza Pamela. Mu kugana ku musozo rero hari abantu benshi bajya bibaza bati se ari Uwicyeza Pamela cyangwa se Hilton Sonia, mu by'ukuri iyo barebye ubona ari uwe mukobwa mwiza, ugasanga abantu bibaza icyo kibazo. Ariko biragoye cyane kuvuga ngo Hilton Sonia niwe mwiza cyane kurusha Uwicyeza Pamela, cyangwa se kuvuga ngo Uwicyeza Pamela ni mwiza cyane kurusha Hilton Sonia, kuko bose mu by'ukuri tutabeshye ni beza. Ahubwo nkaba nasoza ndi kubaza wowe uri kureba ino video cyangwa se uri kureba kino kiganiro, ukurikije uko wabonye uno mukobwa, ugakurikiza n'uko wabonye Uwicyeza Pamela cyangwa n'uko umuzi, weho uri kubona muri aba ngaba ari uwuhe mwiza kurusha uwundi? Ndabashimiye cyane mwakoze gukurikira ikiganiro cyacu. Nkomeza gusaba abantu batari bakanda subscribe kuyikanda, kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho ako kanya uko tubigejeje ku muyoboro wa YouTube. Murakoze cyane, mukomeze mugire ibihe byiza. Iyi ni channel ibigezweho updates.